ibisanzwe ariko amafaranga ahindura abantu benshi. Ngewe amakuru mfite atariho ivumbi nahawe n'umuntu umwe wambariye gafaranga na Alice. Bitari ngombwa ko muvuga izina. Ntago turi kukumva neza, dufashe uzamuke. Barasenganye ndabazi. Urabazi Cyane. Alice se ni muntu ki ukumuzi ukurikije ukumuzi? Alice ukuntu muzi rero muzi ko ari umugore wa gafaranga bafitanye abana batatu. Ntamumenya ko ari umugore. The Unity TV. Together we can change the world. Kunzi bagasaro TV na The Unity TV tubahaye ikaze umerere mu mande zose z'isi. Turabasuje cyane abari mu Rwanda n'abari muri diaspora muri rusange. Uyu munsi tugiye kuganira n'umumama, muramubona yambaye neza, yateze neza kabisa nk'umumama ushima Imana. Tuguhaye ikaze utangiye tubwira amazina yawe hani wacu. Yakoze amazina yanjye nitwa Marie Claire. Ndi umumama mfite abana babiri. Ndashima Imana. Ndashima Imana Marie Claire. Ukavuga neza akazina kawe. Marie Claire. Ewa no wirije nyine akazina kawe gafilinge. Mpamvu yo kwirya. Yes yabigeje neza ujye wirya rwose. Wari umeze gute? Ndashima Imana pe. Urakomeye? Yego. Uyu munsi ndabona umeze neza kabisa. Nariko witonze cyane ewana. Sinzi? Nuko ikiganiro kitaratangira? Ya. Ntekereza ko ariko nsanzwe meze. Ariko nyene ndashima Imana nuko mari mu mavuta. Ari mu mavuta. Ziko hajya ngavuye mu masengesho y'itatu. Sha uri mu mavuta kabisa ewana. Ndabona umeze neza nuko ina kibazo. Hanyuma Claire uretse kubaza ikibazo. Mbere najyaga nekereza yuko ushobora kubusengera mu idini ushobora kuba ritemera verne. Ariko ndabona kabisa uri musimu verne nziza. Ubundi hari abantu bajya bavuga ngo nimba uri umuntu ukijijwe. Nagiye mbibona ku ma comment rimwe na rimwe aho inkorana n'ababishop ukabona banditse comment ngo nta bishop wisize ibyo bintu. Ubundi abantu bashobora guhuza gukizwa n'amaverne. Ndashaka utubwire kuri icyo kintu. Navuga ngo agakiza ntahantu gahuriye n'imyambarire abantu bambara. Ntahantu gahuriye n'amaferina abantu bisiga. Kuko buriya agakiza kuba umuntu akijijwe bya mbere bikwiriye no kuba mu mutima nyine akijijwe. Cyane ko iyo dusomye ijambo ry'Imana nk'iyo dusomye muri Zaburi ya mbere haratubwira ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, nicarane n'abakobanya. Ntabwo rero hatubwira ngo hahirwa umuntu utambara ipantaro, hahirwa umuntu utadefiriza, hahirwa umuntu utisiga verine cyangwa rouge lèvre n'ibindi byose abantu bisiga. Ni ukuvuga ngo rero abavuga ko kwisiga bitemewe ni babandi baba bafite imyizerere yabo. Ni ukuvuga ngo amadini ni menshi mu Rwanda ariko afite imyemerere itandukanye. Yego araho rero usanga urugero nko muri ADPR batemera ko abantu bisiga. Rero ariko nanone ntabwo ari cyo gisobanuro cy'uko utisiga ari ukijijwe. Nta hantu bihuriye. Ni ukuvuga buri dini ni n'amahame yaryo. Ndabyemeje. Buri dini n'amahame yaryo. Kandi navuga ngo nanone kwica amahame y'idini uririmo waremeye kugenda nkabo nabwo ubukozi koze. Ariko mu gihe uraho mu byemerewe nkanjye aho nsengera turabyemerewe. Nsengera Bethesda Holy Church kwa Bishop Rugamba. Rero kwisiga ku mudamu, gukora imisatsi akadefiriza, ugasuka ugasokoresha nta kibazo. Umukobwa yabarira ijipo ngufi yakaza mu rusengero byo nta kibazo. Kwambara umwenda mugufi yego nanone ntabwo wakwambara ngo wambare ubusa. Ariko buriya niyo tugiye kubireba usanga kera ho nko ku bw'abanyogokuru na basogokuruza n'abasogokuru ntekereza ko batanambaraga. Rero byose nyine ushobora kuba wambaye birebire ariko muri wowe utambaye. Ushobora no kuba wambaye bigufiya ariko wumva nta bwibone ufite wumva wambaye. Kuko ushobora nko gusanga cyane nko kuba n'abakobwa ushobora gusanga umukobwa yambaye ikanzu ndende n'ijipo ndende ariko yagera ku musore akayikuriramo.
ariko noneho ushaka gusanga umuntu yambaye ijipo ngufi cyangwa ikanzu ngufi ariko yagera ku musore akiyubaha akamwima neza rwose birashoboka rero urumva bishyigikiye cyane mwumva ari ibintu byiza urumva rero ibyo tureba nk'abantu tubona nta hantu bihuriye n'ibikorwa by'umuntu ejo bundi muri komenti icyo kintu ntukivugeho ngira ngo abanye ikiganiro bose bavuze yuko ibyo uvuga hari n'uwanditse ngo dufite impungenge zikomeye cyane Sandri ko batazadusenyera ingo ariko se nzabasenyera ingo muriye nawe oya atari cyo nashaka kwibariza buriya akenshi bavuga ko abantu bakirizwaho ibyaha biri nta n'umuntu ushaka kuroba ifi muri firigo nuvuga ngo kuriya abakobwa bambaye ijipo ngufiya nibwo abasore twipima ukwihangana kwacu ko kungana nawe niko byumva ariko karagiteri z'abagabo cyangwa abasore ntabwo kugira ngo basambane bisaba ko umuntu yambaye bigufi cyangwa birebire amaso y'abagabo cyangwa amaso y'abasore ashobora kureba umukobwa niyo yaba yambaye ibigera ku birenge agahita mu maso amubwira ati genda ujye kumutereta rero agahita amurarikira nta hantu rero bihuriye n'imyambarire rwose icyo cyo ndacyemera hanyuma twikomereze Claire mu minsi yashize nitaranakikubazaho impamvu nawe nyarabikozeho ikiganiro ku bukwe bwa Bishop Gafaranga ubundi ni ubukwe wakiriye gute Claire jewe ibintu byose akenshi mbyakira bitandukanye n'uko abandi baba babyakiriye kuba Gafaranga yarakoze ubukwe ntabwo nabibonye nk'ibintu bidasanzwe kuko buriya iyo urebye ikibazo gikomeye dufite mu itangazamakuru mu Rwanda ni uko inkuru ziba ariko abantu bakinjira no mu buzima bw'abantu buri prive ubuzima bw'umuntu bwite batagakwiye kwinjiramo akabwinjiramo ariko ubundi itangazamakuru ry'umwuga iyo urebye mu bindi bihugu nyine bagenda bafata inkuru ubona zikwiriye n'abatanga ibiganiro ugasanga batanga ibiganiro bishobora kugira umumaro muri sosiyete nyarwanda urahita utuma nkubaza iki kibazo rero Gafaranga ni public figure sibyo aza kuri YouTube atanga ibiganiro sibyo Annette Murava ni umuramyi sibyo ni gute ko uhita umbwira ngo abanyamakuru twinjira mu buzima bw'umuntu ari we wizanye kuri iyi mihanda sibyo ngiye Sandra buretse gato twumvikana sinagiye ngo muteruri wabo muzane kuri YouTube sibyo ngo muzane muri iyi mihanda sibyo niwe wiyiziye wenyine aza kuri YouTube channel ubuzima bwabushyira hariya buri expose sibyo se none abanyamakuru muvuga gute ko tuvuga ku muntu kandi ahubwo wa muntu tuvuga hari we wizanye mu mihanda okay reka nkubwire Sandra no kuvuga ngo ni byiza ko mukora inkuru ndetse n'abaha ibiganiro bakabibaha ariko nanone iyo mukoze inkuru ejo ukongera ukayikora n'utanga ikiganiro ku rwego ashobora guhaguruka umuntu w'umugabo akakubwira ati ngiye gushaka inkuru korega urumva ibintu tubona kuri YouTube ntabwo byose biba ari uko muri bacyo uravuze ngo tujye tuvuga rimwe turekere njye niko mbona niko mbitekereza ari YouTube kandi umunyamakuru abanyamakuru tunzwe n'umuntu ari ikindi kintu yakongereraho ari ikindi kintu namwunganira iyo ubaye public figure uba wiyambiye personnel vie privé yawe uba wayishyize hanze iyo udashaka buriya twemera kuvuga byose atavuyeho na kimwe keretse umunsi yabivuyemo ariko nubwo mu buryo burofisho ndabyumvise murabisobanuye mbasha kubyumva rero njyewe impamvu mbona nta kintu bitwaye na kimwe nuko aho nshyigikiye Marie Claire we nawe arumva ko ntacyo bitwaye kandi koko ni nabyo impamvu arabyumva nka Claire mu gihe undi ashobora kuza akavuga ati nge ndumva ko ari ikibazo ariko ibitekerezo bya buri muntu wese bigomba kubahwa ariko nanone abanyamakuru mwitwataka mw'abantu mwe twebwe turya kuko twacuruje umunwa kandi ngomba kurya none ninacuruza umunwa ndabaho ne wa muntu we tugomba no kwentertaininga abantu ibi ngibi tuvuga nabyo murongera mukabireba bigatuma natwe twinjiza namwe mukaruhuka mutwe tuvuga ngo tudahari hari ibintu byinshi byangiriye no kuvuga ngo njye uko mbibona impamvu mbona nta kintu bintwaye na kimwe nta n'icyo bitwaye muri sosiyete nyarwanda nuko abantu bazi Gafaranga nyine muri social media bazi n'ubuzima bwe ubwo yabashije gusohora ariko hari n'ubundi buzima buriya dushobora kuba tutazi cyane ko bavuga ko ndavuga uko mbyumva kuko nanjye ntabwo nzi Gafaranga mu buryo bundi budasanzwe muzi mu makomedi
akina amafilime yigana abapasiteri kandi ibyo yakinaga njyewe nabonaga ari ukuri nanamubwira ngo akomeze abikine kuko hari n'abandi byigishije benshi batandukanye. Hanyuma rero impamvu mvuga ngo ntabwo ari byose ubuzima bwe tuzi. Urumva umuntu ashobora kuza hano kuri social media akavuga ati mfite umudamu n'abana 3, ariko mu by'ukuri no mu gihe bizaba bitameze neza ntabwo azagaruka kuvuga ngo byagenze nabi. Rero hagati yo kuba yashatse undi mudamu n'uwo bari kumwe, wenda abantu bari bazi amakuru yuko ari kumwe n'undi mudamu, ariko icyatumye arekana n'uyu mudamu bari kumwe akinjira gushaka uwundi, mu by'ukuri ntabwo tukizi. Navuga ngo niwe ukizi cyane ko buriya umuntu n'umudamu we, cyane ko nta gisubizo Gafaranga yatanze, n'umugore we nta makuru yatanze avuga impamvu barekanye, ariko igihari kigaragara nuko barekanye. Hanyuma nyuma yo kurekana agashaka undi mugore. Ijambo bita gusenda urarizi? Ijambo gusenda nimba urizi urivugaho iki? Yego wowe ukuyifata kuko navuga divorce abapasiteri abapotre babisobanura bitandukanye sibyo, ariko nkanjye sibyo nka Gasaro ntago nakujudginga ngo wakoze divorce sibyo, kubera yuko uko njyewe ntago ndi Gafaranga ntago nirefera ku idini runaka sibyo, no gusenda ntago ari no kugira iki, no gusenda ntago ari divorce. Urumva rata ntabwo wakwemeza ko ari ugusenda, kuko gusenda Bibiliya iravuga ngo nusenda umuntu utamuhoye icyaha cy'ubusambanyi nyine uzabukoze ibintu. Ko Gafaranga ataratanga opinion yiwe icyatumye asenda byo wabishingiraho gute kandi yaramusenze mu buryo bugaragara? Wabyanzura nta mutwaro ufite. Yego mwaratandukanye. Ni ukuvuga rero oya no kuri bibaho cyane sibyo, kandi si n'uwa mbere si n'uwa nyuma, ariko izi saha wamugani Claire azukuri kwatumye atandukana buri sibyo. Niyo mpamvu rero wamugani tutagomba kubajudginga sibyo, ariko nanone hari ubuhamya bwa Claire harusha kuza ati iyo uriya mugore yari yaragowe yararaga kubitwa n'urugero nanze atagira undi akaza tuza umugabo we yararaga buri munsi yahukana cyangwa se afatwa mu mashati. Ubwo buhamya bw'aba baturanye rero rimwe na rimwe bushobora kugenderwaho mu rukiko sibyo ra uko mbyumva ngo ubuhamya bugenderwaho mu rukiko, bugenderwaho muri societe nyarwanda, ariko ubuhamya hashobora no kuza inkonkobotsi zivuga ubuhamya butabayeho, nyine bavuga ibintu bitabaye, ariko ahanini umugore n'umugabo gutandukana kwabo ni ikintu kiba kiri hagati muri bo. Ushobora gusanga ubuhamya nagiye ntanga kuri YouTube harimo byarabaye ibyo navuze, ariko ugasanga hari ibyo nasigaje bitabaye, ibyo bikaba n'ibanga ryanjye n'umugabo wanjye. Kubera iki? Nshobora kuvuga ngo ibintu nimbisohora umwana azakura atekereze papa mama gutya, rero nkabigira ibanga. Rero ni ukuvuga ngo Gafaranga nta muntu uzi icyo yapfera. Ibyo wabishingiraho icyo uvuga ko atasenze? Nabishingiraho kubera ko ntabizi, sindamenye impamvu yatandukanye n'umugore. Wowe divorce ifata gute? Jawe divorce nyine nyifata nk'abantu babanye bashaka kubaka, kuko nta bantu bubaka badashaka kubaka. Abantu bose umusore hari nabubaka bafite icyo bakurikiye. Abo nabandi kubaka kubera yuko ari prof kurikiye ku muntu ariko kubaka. Yego abo nabandi, ariko Sandra mu muco nyarwanda twebwe ibyo tuzi tubona. Tuzi ko ubundi umukobwa ava iwabo ashaka kubaka n'umugore akava iwabo bashaka kubaka. Hanyuma rero divorce nyifata gute? Nyifata ko abantu bubatse bamara kubaka bikabananira. Byamara kubananira kuko navuga ngo kunanirwa ni ugutsindwa, bamara gutsindwa bakarekana. Yego. Hanyuma ni ukuvuga ko rero ibyabaye ku mugore wa Gafaranga nawe urumva ko byakubayeho, ariko wowe ntabwo umutera amabuye, ari nacyo kintu nashimye cyane. Hanyuma hari ikintu kimwe Claire wavuze ngewe ndakoze ibibazo byinshi. Divorce wowe nyine wasobanuye ko ari uko abantu badashaka guhuza sibyo? We mu gihe abandi bapasiteri basobanura ko divorce utagomba gushaka undi mugenzo wakiriho, nagiye mbyumva kabisa rakwesha ibiganiro byinshi ngo uretse gato ngo uzemera ube igishubaziko. Nibikije akantu gato nabonye ikiganiro abamama runaka
ntari buvuga amazina barimo bakora ikiganiro, numva umumama umwe aravuze ngo njyewe ntabwo nshaka gushyingira umwana wanjye umudivorce. Watekereza Sandra, abana turimo kubyara nka njye mfite abana, umukuru afite imyaka 12. Ese uyu mwana ubuzima bwe nzi uko buzagenda? Ushobora kubitekereza, ushobora kubitekereza ko utashyingira umudivorce, ariko noneho babana bawe akazaba ari bo bazakora divorce. Yego, birashoboka. Ari ikindi kintu ntekereza nabi, ntabwo mbimwifurije, ahubwo ndavuga ubundi abantu twakwiye kujya tuvuga, ariko Umunyarwanda yaravuze ngo ujye uvuga uziga. Hari ubuzima busanzwe bwo mu rugo, ubuzima bwo mu rugo bw'umugore n'umugabo babana bushobora kutagenda neza bigatuma abantu batandukana. Hari ibintu bitatu by'ingenzi biba bihari, watubwira ko ati byibuze iki n'iki biramutse bitabaye byatuma umuntu asenya, byatuma umugabo ava mu rugo akagenda, byatuma umugore ava mu rugo akagenda, cyangwa se byatuma batandukana. We nk'umuntu ikintu cya mbere gishaka kuba hagati y'umugore n'umugabo bagatandukana, icya mbere ni ugusambana, gucana inyuma kw'abashakanye. Icya kabiri, ushobora gusanga umwe muri bo bashakanye harimo uw'ikiremba, ibyo nabyo byatuma abantu batandukana. Icya gatatu, bashaka kuba bageze kuri finali, ari nako nkunda kuvuga kuri finali yo kwicana, kuko nubwo abapasiteri benshi arimo kubyirengagiza, ariko ubu ngubu u Rwanda rumaze kugira imfubyi muri sosiyete nyarwanda nyinshi z'abashakanye bagiye bicana. Urumva umugabo yishe umugore, umugore yishe umugabo, uwapfuye baramushyinguye, uwundi bamukatiye burundu muri gereza. Abana bakaba bahindutse imfubyi. Nyamara mu gihe aba bantu iyo baticana bakarekana, nyine abana bakura hatabona ababyeyi bari kumwe, ariko nibura bakura bazi ko ababyeyi babo bose bahari. Yego. Hanyuma ikindi nanone nyuma y'icyo ngicyo ubona ingaruka ku bantu babanaga bagatandukana, yaba ari umugore n'umugabo, ugira ingaruka nyinshi n'indi. Ugira ingaruka nyinshi zikomeye cyane ni umumama, kuko akenshi abantu batandukanye umumama niwe usigarana abana. Akenshi gashoboka iyo umugore n'umugabo batandukanye abana bajya kuri kote y'umugore. Tukiri aho noneho ni ikihe kintu wahita wisabira Gafaranga? Gafaranga navuga ngo yubake urugo rwe neza, cyane ko harimo kumutega iminsi, azirinda ibyo bamuvuga ntibizamubeho, hanyuma ikindi amenya abana be b'umugore mukuru. Nicyo nta n'ikindi numva. Hanyuma ko araba expectinga cyangwa se wamugani babandi batega iminsi iti bishobora kukurura amakimbirane. Nanone umugabo agiye ahora abwira umudamu ati ngiye kureba abana, ngiye kureba abana, umugore nawe akagira ngo akavuga ati ariko se ubundi ubu ngubu ntibasubirana. Nyine ibyo nibyo dutekereza abatanga inkuru muri social media. Hari n'igihe tuba tuvuga tugira ngo abantu badukunde cyangwa turushaho gukomeza kubona ibyo tuvuga, ariko ubundi mu by'ukuri umugabo iyo afite abana agashakana n'undi mugore aba abizi ko afite abana, ntabwo ibyo byaba ikibazo. Hanyuma Aneti, abandi nabo bamutera amabuye bati rwose wasenye urugo rw'abandi. Hari abavuze ngo yabaye urupfu, ndavuga ibyo bavuze ntabwo ari byo kubivuga, ati wabaye urupfu, cyane ko Bibiliya ivuga ngo Imana yafatanyije n'akagira ugitandukanya, mbese baramwibasiye mu buryo bukomeye cyane. Abatukaneti bo wababwira iki? Akose ubundi uretse ko Abanyarwanda ari igihe bakabya abantu cyane mu kirokore ni nabo bakabye. Ubundi se bashobora gufata Neti bakamuhindura urupfu. Buriya barabizi neza ko umugore wa mbere yafatanijwe na Gafaranga n'Imana. Ibyo bintu baba babizi, ntabyo baba bazi, nibyo batekereza. Nibyo batekereza bakivugira. Hanyuma ntabwo navuga ngo Aneti yahindutse urupfu, kuko ntabwo Gafaranga abaye uwa mbere ukoze divorce mu Rwanda, ndetse no ku isi yose nta nubwo abaye uwa mbere ushakanye n'undi muntu. Yego, ni ibintu bisanzwe. None ngewe ahantu ngewe na judginga Gafaranga wrong nuko yaba yarifasha akagenda agata umugore mu nzu atabimumenyesheje. Ibyo ngibyo ngiye mbifata nk'ikosa. Ariko nanone hari ikindi kintu ntigeze nkurikirana, ntago nigeze mbona
ishusho ya Gafaranga ari gutandukana n'umugore mu rukiko? arega ntabwo ari ngombwa kubibona. Urumva bishaka kuba byarabaye cyangwa se bitaranabaye. Gusa icyo nzi cyo amakuru mfite abantu benshi iyo nkuru ni nayo bagenderaho bavuga ngo ko batabibonye, ariko amadivorce hari abera mu ruhame rw'abantu, hari n'abera mu buryo bw'ibanga, ariko gutandukana bwo baratandukanye. Impamvu batandukanye, Gafaranga ni umusitari uzwi, urumva nta murenge wamusezeranya nkurikije amategeko y'ubuyobozi bwacu dufite, abaye agifite isezerano muri leta ntabwo byashoboka. Bivuga rero ko gutandukana byo baratandukanye. Hanyuma abatekereza ngo kuki batabibonye, ntabwo byari ngombwa ko babibona, ntabwo ubuzima bw'umuntu bwose ntabwo ari ngombwa ngo bujye cyangwa babanye nk'abantu bagize bitarabaye. Ngewe amakuru mfite atariho ivumbi nahawe n'umuntu umwe wambariye Gafaranga na Alice, bitari ngombwa ko muvuga izina, nawe kandi ukijijwe. We yambwiye ko yakoze, oya ntabwo yabambariye, yakoze kuri ayitebo yabo. Yambwiye ko akomeje kumva inkuru zivuga yuko aba bombi batasezeranye, ati nyamara barasezeranye bakora ubukwe. Ambwira n'umupasiteri wabasezeranyije atari Kalise, ni umumama. Nje ndavuga ibyo yambwiye, ati ni umumama witonda cyane, ni umumama ugwa neza, ati kugeza uyu munsi rwose nuzabyumva amakosa azashyira kuri Gafaranga. Nuko yanyibwiriye niwe rwose Sandra. Rero mbese muri make urujijo abantu bakomeje kuvuga ko bashobora kuba barabanaga batarasezeranye, barasezeranye byo. Jewe ntabwo mvuga ko batasezeranye, nemera ko jewe nkurikije uko bimeze nuko mbibona barasezeranye bakora divorce, kandi nyuma yo gukora divorce abantu bakiri batoya bagomba kongera gushaka. Sinzi impamvu abantu bumva ko umuntu atashaka. N'uwo mudamu azongera ashake, niba ari mutoya azongera ashake yubake. Hanyuma ikindi kuvuga ngo uyu muntu twamubonaga yitondaga, umuntu ni mugari, umuntu ni mugari Sandra. Ushaka kubona umuntu ukagira ngo aritonda, ariko ageze mu nzu ntabwo amenya umuntu wari. Hanyuma turamutse dusanze mu bivugwa hanze, ni bivugwa hatajya baza kunera amabuye, kuko Gafaranga yarabonye amafaranga bikaba ngombwa yuko ahinduka. Ni bisanzwe, ariko amafaranga ahindura abantu benshi. Wenda amafaranga oya reka ubwire, reka gusubirize Sandra reka nkubwire, nujya guteretana n'umuntu uzateretana n'umuntu afite amafaranga, kuko buriya umuntu afite amafaranga nibwo ubona uwo wanyawe. Iyo umuntu adafite amafaranga aho nta nubwo twahatinda, kuko amafaranga ahindura abantu benshi, ahubwo abahindura bitandukanye. Hari uhinduka yirata, hari uhinduka aba umuntu mwiza, ariko amafaranga yo nibisanzwe guhindura abantu arabahindura. Kuko rwose mu makuru yanyiherewe yambwiye ati icyo tubona cyo twese twaranasenganaga, ati nuko Gafaranga yazamutse akegera hejuru, ni ibyavuzwe mw'abantu mwe, yabona amafaranga bikaba ngombwa yuko ashaka umwana muto. Ndabizi kuko ashaka kugira uvuga ngo Sandra yateye amabuye runaka, gusa nta nubwo nabona amafaranga Gafaranga barabonye yahita muhindura, kuko hano mu Rwanda dutunze n'abantu bafite amafaranga ariko batahindutse. Rero ubwo ahubwo ntabwo aba yarahindutse, kereka wenda abaye ari ibyo yarahishe muri we nyuma akabishyira ahagaragara. Ikindi nongeraho, hari igihe abantu babana mu rugo mu by'ukuri pereka amabwiza ukuri, turi abantu bakuru nta mwana uri hano. Hari igihe abana n'umuntu hanze akerekana ishusho nziza atuje pe, ariko yageramo indani akaba yararanakunega cyangwa akaba yagusakuriza ugacya mu gitondo utagwetse. Ibyo ngibyo rero abantu hanze iyo bakubonye wowe ubasha kuvuga wisanzura, abantu bose bagutemera itaka. Ese waprefera ko umuntu nimba naje hano nshaka kurya umuceri nkasanga ibishyimbo, mfa kurya ibishyimbo nkihangana kubiza mfa kurya ibishyimbo nge nshaka umuceri? Birashoboka, kuko nanone ugiye ukurikira imiceri isa naho ugiye ukayibura, wazagenda kugeza ryari? Yego rawamuganye. Oya jewe ikintu mbona gihari n'abantu badakwiye gutindaho, bagakwiye no gufunika iyi nkuru, nuko nyine yakoze divorce.
kuyikora bwo nibimenyekane si byari ngombwa ko abantu twese tuyimenye. Hanyuma yararangije nyuma ararambageza ashaka umugore. Gushaka umugore si byari ngombwa ko abantu bose binjira mu bukwe. Urumva ibyo bintu abantu babimenye. Hanyuma maje gushaka ubukwe abantu aravuga ngo Aneti ngo aratwite. Niba natwite ibyo bintu nta muntu wundi bireba, sibyo? Ko buriya nubwo abantu bafata ibintu uko bitari, umwana wese uburyo yavukamo ntabwo Satani rema harema Imana. Urumva bivuga rero ngo niba twite ibyo nibimureba n'umugabo we bazatwita nibagera igihe cyo kubyara babyare, uzabishobora basure, ariko nta nundi muntu ibyo bintu agakwiye kuba abitindamo. Hanyuma aba yari umwana wawe kuri wowe ku giti cyawe, wa mugani impamvu hagarutse nuko numvishe unenga umumama avuze yuko adashobora we kwemera ko umwana we yashyingiranwa n'umudivorce, sibyo? Akakubwira ati mama nahuye n'igisore cyitwa Mbata, ni urugero kiranirita kandi ndabona rwose turi mu nzira igana ku mubano kandi ndamukunda. Yamara kubikubwira wowe wamusubiza iki? Wamushyigikira akabana na wa mugabo ku giti cyawe? Ariko jewe Claire ku giti cyanjye uko numva nduwondi we n'uburyo abana banje bazashakamo, buriya urugo ni urw'abantu babiri, abandi aba bajyanama, ariko iyo umukobwa agiye kubaka cyangwa umusore azanye umugore ntabwo ababyeyi bajyana nawe. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo uzasiga so na nyoko ujye kubana n'uwo wakunze akaramata, mubane nyine. Njyewe rero nakubwira nti mwana wanjye ndagushyigikiye, cyokora afite imico atari myiza. Imico atari myiza no kuvuga wenda urabona hari igihe umuntu aba ari umugabo cyangwa ari umusore ariko muri sosiyete adashobotse, ese ararwana, ni umusinzi, ni umusambanyi ku rwego nyine bizwi. Nakubwana ariko uriya muntu mugiye kubana ibi nibi ntabwo bimeze neza. Ariko kuba navuga ngo wenda yakundanye n'umudivorce cyangwa umugabo wapfushije umugore, nyine niwe yakunze, we afite uburenganzira bwo gukunda, noneho n'umukunda afite uburenganzira bwo kumukunda. Numva nge nta kibazo, nashyigikira umwana wanjye aho yaba yumva ahisemo, mu gihe mbona nta bindi bintu bidasanzwe bihari, nta kibazo nagira. Yego, ibyo ni ibitekerezo byawe, we washyigikira ibitekerezo byanjye. Washyigikira umwana wawe, we nta kibazo. Urumva rero ntabwo abantu bakumva kandi ibintu kimwe wa mugani. Hanyuma abakomeje kubibasira ni ubuhe buhamya wabaha se, cyangwa se reka tuvuge ngo message, kuko numvishe rwose warababaye kinange niba narasenye kubera iki watera uriya mu papa mabuye kandi natwe abagore twababaye. Reka nkubwire Sandra, ubundi abagabo babi pe babi ariko hari n'abagore babi cyane, kandi akenshi iyo umugore yabaye mubi arusha umugabo kuba mubi. Rero njyewe message naha abantu, nibwira abantu ngo nibareke kwinjira mu buzima bw'abantu, binjire barenge naho bagakwiye kwinjira. Ku rwego umuntu ashobora kwicara akareba umuntu akavuga ngo kubera ko uyu muntu byagenze gutya ni shitani, urumva abarengereye pe. Hari ibintu umuntu akwiye kuvuga ariko hari naho akwiye kugarukira. Birashoboka kuko ntabwo abantu babyumva kimwe, bishoboka ko yabanenga, ndabyemera kuko umuntu wese afite ibitekerezo bye, kandi kutumva ibintu kimwe n'undi ntabwo bihinduka icyaha, nta nubwo bihinduka ko mukwiye kugirana ibibazo. Umunsi uhuye na Aneti nk'umumama, nk'umubyeyi uhuye na Aneti nk'umubyeyi mugenzi we, iyi nama wamugira ni iyihe? Namugira inama yo kubaka agakomeza nyine mu rugo. Nese ubwo wamugiriye inama umuntu warangije kubaka ageze ku mugabo, hamubwira nyine amugira inama ijyanye n'uburyo bwo kubaka. Hanyuma uriya mugore watandukanye na Gafaranga aramutse abonye undi muntu bakundana, urukundo rwabo rukajya hanze, mwabyakira mute? Arega wasanga namufite ari uko ataba muri social media. Nese ubwo ubundi wabimenya nyine se byagenda gute? Yashaka nawe akubaka. Arega nyuma y'uko ibintu byanze ntabwo bisobanura ko ari igisobanuro cy'uko ubuzima buhagarara, ahubwo nyuma y'uko ibintu byanze ubuzima burakomeza.
ugerageza kugumya ushaka ubuzima, ntabwo buhagararira aho ubuzima bwangiye ngo uvuge ngo birarangiye. Yego batanda gusaba unsomereze message. Wenda ibyo ubona birengereye byo ntubishyiremo, ariko yego ati gasabite umva nkubwire nitwa runaka, nitwa njyewe amazina oya ndamuzi neza no mu rugo rwe, no mu rugo rwe ndahazi, n'umugore we wa mbere ndamuzi, yitwa Alice. We yagiye yitwa Alice. bakora ubukwe nakoze kuri high table ye, bashakana n'umudamu we wa mbere mu ijoro mu rujijo pe, bashaka n'umugore wa mbere mu rujijo pe, nta kintu bapfuye na gito, ahubwo yamutaye ko yabonye ko batagikwiranye. Iyi ni message ya mbere. Komeza ntacyo. Yamutaye ko yabonye ko batagikwiranye. Ni uyu nguyu ni wakoze kuri ayitebo yawe. Uwo twamuvuzeho, ariko twakongera tugasubiza abantu. Uyu muntu koko yakoze mu bukwe bwabo, ariko nanjye nari nakora divorce, ndi kumwe na papa w'umwana, turi mu modoka tugenda, cyangwa abantu baje kudusura twateguye ku meza ibyo dusangira amafunguro, ntawe ari bumenye ko dufitanye ibibazo. Umuntu ni munini, ntabwo wamenya umuntu. Arakomeza ati hari ibyo twumvaga ngo nta gitaha, ariko gushaka ngo nta gitaha, ariko gushaka twumvaga nta byabaho. Kankubwire gusa Alice yakundaga agafaranga pe, mu rwego wumve ngo pe, arayongera ngo wumve ngo pe, abanya ngo Alice agira ikinyabupfura, ni umugore witonda, wumve ko witonda, ikindi warushye. Kuruhase nabivugaho iki, niba yararushye nyine Imana izamuruhura, Imana nibona bikwiriye ko imuruhura, akaba arushye izamuruhura. Ariko nanone iyo bigeze ahantu abantu bahita bitiranya Imana ishaka kwemera ko gafaranga ashaka, urumva, ikanemera ko na Alice ashaka, kandi bombi ubuzima bugakomeza bwabo. Ikigaragara abantu bararekanye, sinumva n'impamvu abantu barekana byaranarangiye abantu bagashaka ko bagumana, ntabwo byakunda. Buriya Sandra reka nkubwire, abantu benshi bavuga kuri divorce, ariko hariho ibintu birengagiza. Divorce nemera ko abantu babiri nyine baba batsinzwe, ariko gutsindwa ntabwo bikuraho ko abantu bakongera akagerageza amahirwe. Hanyuma ikintu abantu birengagiza, umuntu yavuze ati singushaka ko tubana, ubundi wakora iki? Icyo cyo rwose ndacyemera. Ariko nanone nanjye ari ikindi kintu abantu birengagiza, ari nacyo kidukizanze muri no minsi. Umuntu ashobora kuba yagukundaga uyu munsi, ejo akaba atakigukunda. Nose uzakomeza kumwikundishaho ku ngufu? Ntabwo bikunda. Ntabwo byakunda. Ngo singushaka, cyangwa umugore akakubwira ngo singushaka, bamvuga muri kote zombi, nta kintu wakongeraho na kimwe. Ndetse n'ababivuga baba bijijisha ko barabizi. Ese tuvuge n'urugero, nk'iyo nkawe uri umubyeyi kandi nawe ibyo byakubaye cyangwa se byafite uko byagenze, byakubayeho, umugabo akimara kukwereka ko atakigushaka, mu mutima wumvaga wari ukimukunze, ubigenza ute? Igihe cyose abantu navuze ngo abantu babana bakundana, ni nayo mpamvu navuze ngo divorce abantu babiri babanaga bose baba batsinzwe. Buriya n'umuntu ufata ari ukuntu abantu ahita avuga ati njyewe urumva oya, ni ukuvuga ngo muri babiri muri mu bibazo, umwe aratagatuka undi akaba yamusubiza, undi akamuhunga, gutyo. Ni ukuvuga ngo rero urukundo rugenda. Ubundi si urukundo ni iki? Urukundo arega ni umuntu ukwitaho, ni umuntu ukubwira neza, ni umuntu umenya ikibazo ufite akaba yakigukuramo, ni umuntu ushaka kureba akavuga ati yo abana ba Claire bimeze gutya, reka mufashe.
aho niho hava urukundo rero niba umwe yinjira agasuza undi ntamwikirize urumva urukundo rwahaguma nta ruba rugihari akabona ngo urakano no yaransekeje ndati aho usigaye ubona mugenzi wakabona ari akantu utazi ati icyo gihe biba byapfuye nta rukundo ruba rugihari biba byarangiye hanyuma rero nyuma y'urukundo iyo abantu bagumanye kenshi nta rukundo ruhari kwihangana kutagihari nibwo ujya kumva ngo umwe yishe undi nigeze kugirana ikiganiro na Mutabazi avuga ku bintu bijyanye na divorce arambwira ariko yaranabisobanuye atoha n'imirongo nuko wenda ntabyibuka ariko mu kiganiro nirebye munayibuka imirongo umbabarire ntabwo nda kwinjira mu buzima bw'umuntu cyane ariko ndakubaza iki kibazo uwo mwatandukanye papa abana yarashatse yego yarashatse cya kibazo toujours nyine kireta kigaruka kandi Marie Claire ntago ararungurwa yego cyo no ufite umutwaro oya nawe mfite ubwo rero aho ngaho niho rwose hari igihe mvuga ngo abagabo ndabibasira aho no hantu duhita dushyira wenda question mark ntabwo mbigiyemo cyane ariko uhita wibaza ese niba batandukanye umugabo ashobora guhita agenda ntamare n'umwaka byibuza uvuge ngo nyamara uriya mugore niwe wari mubi ahubwo ugahita ugenda ugahita ukora iki ugahita urongora sibyo abagabo turi ibyo bihiye abandi bakeneye kubyo urumva impamvu ukuntu bimeze yego rata yibwirije ibyo navuze mu kanya karagiteri z'abagabo nuko ziteye byonyine uretse no gutandukana umugabo wagize ibyago umugore agapfa ntabwo ashaka kumara amezi 5 adakoze ibintu nuko nyine kuri umugabo si uko mumeze ugiye gufashanya na Gasaro hariho numvishije nawe Kirengo yasambanye n'indaya ngo ku kiriyo cy'umugore we birashoboka pe noneho rero abagore nyine ku bijyanye n'abagabo arashobora kwihangana yego ukarera abana nubwo biba bigoye binavunanye ariko bavuga uti nibura abana banze ndebe ko babaho nyine we niko yumva kwihangana ntabwo abishoboye kandi buriya Sandra ntabwo avuga karagiteri zawe ngo uzishyire muri Claire ntabwo abantu bateye kimwe bajye babyemera nibyo rwose hanyuma hakaba n'abandi bamama urekana n'umugabo rimwe ugahita uvuga uti reka nite ku bana banjye ibyo rero ni ibintu bisanzwe nyine nibyo mvuga Claire biterwa n'amahitamo y'umuntu nibyo mubwira hari umugabo hari umugore ukubwira ngo njye mfashe umugabo wanjye sambana nahita nahukana undi akakubwira ngo ngicyo n'icyatuma nahukana ankubise nahita nahukana undi akakubwira ngo umugabo utankundira umuryango nahita nahukana ni ukuvuga rero umutima w'umuntu niwo ubuzi njye niyo mpamvu njya mbwira abantu nta muntu njya ntera amabuye kubera yuko umutima wa Claire ntago ari wo wanjye umutima wanjye so wa Claire niba umuntu akubwira ngo njye unkojeho rushyira rimwe gusa wasanga nazinze ibyanjye nagiye ati byaba byagucitse byaba bitagucitse naba nagiye atari ko ngufasha uri gusambana ati rimwe kabiri ati kereka gatatu uti rwose rimwe kabiri nagira ibambe nkagoragoza urumva rero imitima y'abo bantu ntago wacira umuntu urubanza sibyo se mbata ntago wacira umuntu urubanza ngo yengo bira ni umuteto ngo yamufashe sambana aragenda bamukubise aragenda kubera yuko ntago twese imitima yacu iteye kimwe baratandukanye kandi nanone usanga abantu batera amabuye abadivorce benshi ni abafite ingo ugatekereza uriya muntu bibaye byamugezeho bikaba ngombwa ko ari buba adafite umugabo byagenda gute ese ureba ushobora kubona umuntu arimo aseka umudivorce ariko ugasanga we abaye umugabo batari kumwe no kwihangana amezi 5 umwaka bitashoboka yego atabishobora anagushyigikira buriya tugira abajyanama benshi batugira inama ku bintu byabananiye niyo mpamvu ubona nta mpinduka zijya ziboneka mu bintu dukora nanone hakaza ikindi kibazo cy'uko uramutse ugiye muri aba bantu bose bamaze iminsi bakomantinga kuri Gafaranga ukajya mu mibereho yabo mu miryango yabo wasanga bari inyuma ya Gafaranga cyangwa ugasanga bararabahondagurana ese reka mbabwire ikindi kintu kimwe ushobora gutekereza ngo uriya muntu yakoze divorce ariko uri utayikoze ntabwo uzi uburyo abaye mu rugo rwe
ko buriya hari na divorce zo mu ibanga abantu batazi ugasanga umuntu aba mu cyumba cye, nibyo nashaka kuvuga, umuntu aba mu cyumba cye umwaka 2, 3, 5, 6 irashize, umwe afite igitanda cye n'undi ikindi. Ibyo rero nibyo bibi cyane, ariko ni nabyo bitagaragara mu maso y'abantu. Rero uwabigaragaje mu maso y'abantu njye mbona atagakwiye guterwa amabuye, cyane ko nabwiye ngo divorce abantu baba batsinzwe. Gutsindwa n'iki? Ni ugupfusha umuryango. Ntabwo umuntu yapfusha urugo ngo apfushe umuryango ngo yishime, ahubwo uyu muntu wapfushije umuryango yagakwiye gusurwa, abantu babaye bagifite umutima mwiza. Uzongera ukarongorwa noneho nawe ukajya uretse ko ntari na mutoya ndi mukuru, ariko mba numva ubu gahunda mfite, Imana imfashije mu buzima bw'abana, nakomeza nkarera abana banjye. Urumva hari umuntu nyine utandukana agafata icyemezo bigasa naho byamuteye igikomere, hari n'undi utandukana undi akaza akamushyeshyenga akamubwira uburyo ki rwose nzakurutira uwa mbere, nabyo bikarangira nuko nimero ya wa muntu yananiye, nawe ngiye kumuhamagara mubaze amakuru amwe. Okay, alo, muraho neza, mumeze mute? Turi abanyamakuru, nitwa Gasaro. Hari amakuru rero nari mfite makeya, uradufasha uduha amakuru makeya yuko uri umwe mu bakoze kuri ibyo ya gafaranga na lise, nibyo? Urabazi neza? Ntago turi kukumva neza, dufashe uzamuke. Barasenganye ndabazi. Urabazi cyane. Alisa se ni muntu ki uko umuzi ukurikije uko umuzi? Alisa ukuntu muzi rero muzi ko ari umugore wa gafaranga bafitanye abana 3. Ntamumenya ko ari umugore uceceka witonda. Yego. Kandi usenga nyine ukijijwe. Umugore mwiza wubatse urugo. Wari wubatse urugo nyine. Wari wubatse urugo. Yego. Hanyuma kuvuze ngo witonda se kuba agafaranga yarashatse bivuze ko atitondaga wa mu mama we cyangwa wa mukobwa we? Atitondaga. Yenze ko yitondaga. Yitondana koko nta naho byagiye. Oya ndavuga agafaranga. Gafaranga? Kuba yarashatse bivuga ko atitondaga. Wavuga yuko umuntu ashatse guteka tonda bana bari banakundanye pe. Bakundanyeho sibyo? Yego. Bakora ubukwe barasenganaga. Urahita utuma nkubaza icyo kintu ko arabo numva bavuga ko batasezeranye none? Batasezeranye hehe? Alise na gafaranga mu rukiko. Arewe babujwe nande gusezerana. Barasezeranye. Barasezeranye no mu rusengero barasezerana. Bakora ubukwe. Bakora ubukwe nyine reception irabana mari byose biraba. Yego. Yego. Kijari mu mwaka wa kangahe? 2018. Yego. Nukuva 2018 kugeza iyi saha bari nabana 3 babyayemo. Iya bari barafakanye barabanaga. Okay. Yego rata nyuma baza no gukora ubukwe. Baza gukora ubukwe mu rusengero. Ariko barabanaga. Nukuvuga none mwumva ubukwe bwa gafaranga mwaratunguwe cyangwa se nawe muzi ko hari amakimbirane mu rugo rwabo? Batuzi ko ari filime. Muza kumenya ko ari ukuri. Muza kumva bagira ko ari ukuri ko bwabaye. Nkawe rero wakoze kuri hayitebo yabo, navuga amakuru mfite nuko uri umuvandimwe, uri inshuti wagendaga no mu rugo rwabo. Ubona byaba byaragenze bite se kugira ngo batandukane? Niba hari amakuru bifitewe. Icyo nzi kerekanye ko bwitona. Nzi yuko ari satanse y'urugo. Ntabwo yasenye urugo rwe. Ntarwo yasenye. Kandi yakundaga gafaranga akanamwubaha 100%. Yo. Hanyuma se gafaranga ukabona yataho uwo mugore mwiza umwubaha nanone akajya kurongora wa mubyeyi we nanone nta kibazo gihari? Satani se hari icyo ndakora.
ibintu byose ni satani ubikora nyine hari igihe agushuka wenda akakwereka yuko wenda nk'ubu ushobora gushakana n'umuntu sibyo yego hasi niba hari n'ibirugo batabagore cyangwa bagacuma abagore abona ko yamurenzeho cyangwa akabona yuko atakiri mwiza cyangwa nyine cyangwa kumva yuko urwego agezeho atakiri kumwe na wa wundi bari babanye bibaho. Okay, bishatse kuvuga ko ashobora kuba yarazamutse se akibagirwa madamu we. Nicyo nabona nicyo nabona yo inziza ko njye niko ntekereza kuko ari ise yo aritonda umva ingana kwizana kandi yakundaga agafaranga karanaba n'umusitari none akamukunda pe bakiri mu buzima busanzwe. Yego yo mwihangane nyine nta kundi nuko isimera ntago biba bishimishije ko nanone wa mugani njya numva ngo ingo zibamo byinshi ashobora kuba ari ibyo batumvikanyeho ndahari ubwo nari nzi ko afite ubukwe nyine vuba urumva yisetse nta araturinjira muri reception y'ubukwe buraba nyine basigamo kuko natashye mbere tubasigamo bigikomeze bari aho muherukira ariko mu by'ukuri numva izi ngiye kumva ngo yashatse numvise iyo ngeso se wenda ko yakundana n'abandi bakobwa hariyo mwajyaga mumukekera tukibana neza ubwisho kuri pe yarakijijwe yego yari muri worship team yari protocole urumva ko n'umuntu wamubereye marene ni pasteur wabereye marene wari se ni pasteur yari mama pasteur n'uwabaye pare yari pasteur n'uwabaye pare gafaranga ari pasteur cyane yo urumva rero urumva umuntu wari umeze gutyo yari protocole mu rusengero imbere yari muri worship team yaririmbyeho yakoze umurimo mu nzu y'Imana urumva icyo gihe yarakijwe aho yagiriye rero muri comedy nyine nyereka ko yise wenda kuba ntakiri wenda ku rundi rwego rwe cyangwa ntuza arise ntacyo twaye gafaranga yo wamutangira ubuhamya nabutanga niyo wanshyira mu ntende ishinga amategeko hose nahangarara nkaho umutangira yo mama mwihangane kandi mukomere nyine satani n'umwanzi w'abantu mumurize mumube hafi nk'abavandimwe mumusure nimwumve yuko kuba yatandukanye na gafaranga isi yarangiye ahubwo mumusure mwe mwiyegereze munasengane n'ubundi nkuko mwari musanzwe mubikora sibyo kandi mukomere mama urakoze ngayo nguko ariko se ubundi ari ibintu ngiye mujya bisetsa umugore abonye urugo rubonetsemo amafaranga umugabo ariyatsa warakomeza aracupira ngira ngo urabyumva aravuze ngo ajye guhinduka naho yagiriye muri izi komedi ati mbere rwose yari umukozi w'Imana niwe ubyivugiye baziraza kubikurikira ari umukozi w'Imana ndetse yanambariwe yaberewe pare na papa pasteri noneho umugore we aberwa marene na mama pasterine ubwo bakijijwe pe niba pasiteri akwemerera kukubera pare urumva rero ibintu byo kuri aka gasima biragoye ibintu byo kuri aka gasima mwajeho biragoye urumva uyu nguyu we amakuru mfite nuko yari inshuti yabo bombi umugabo w'uno muntu n'uyu bakoraga umurimo umwe bose ari inshuti z'umuryango ubwo rero sinzi nimba yaza gusebya umuntu kandi bose yari inshuti zabo mbese uyu nguyu ntabwo ari gusebanya avuze emera umuntu bizeye agakora kuri hayitebo ngira ngo murayizi mu bukwe hajyaho umuntu w'umwizerwa reka tugire gutya turebe ku mpande zombi kuko kugira ngo abantu babashe kumva neza ibiganiro bakuremo ikintu duhita tureba kuri gafaranga n'umugore ntabwo tugendera kuri kotima hanyuma ubu ngewe Sandrine uhamagaye murumuna wanjye hamubwira uti Claire n'umugabo bapfuye iki ntabwo yari murumuna we n'urugero ndimo ndakubwira murumuna wanjye n'inshuti yanjye yo hafi cyane kuko umuntu ukora hariya aba ari umwizerwa hagati yabo hamagaye ari inshuti yanjye ari umuvandimwe wanjye Sandrine niyo naba nari umusambanyi ruharwa bizi ntabwo yaguhaye ayo makuru
hanyuma uhamagaye n'undi mucuti ku ruhande rw'umugabo ukamubwira utariko umugabo wa Claire bapfuye iki, yakubwira ngo Claire yari yarananiranye, yari mubi rwose. Kuko buriya icyo bita inshuti yisanze wasambanye yorosaho akenda ikagenda. Inshuti yisanze urimo gukora ibintu bitari byiza, inshuti nyanshuti ntabwo ishaka kukumenera ibanga. Rero inshuti yanjye cyangwa umuvandimwe ntabwo wayikuramo amakuru ngo yabone. Arega iyo nibyo nababwiye ni iyo abantu bubaka baba bakundana, nyuma hagati y'uko batandukana harimo ikintu cyabaye tutazi. Hanyuma hari n'ikintu avuze ariko ngira ngo niba wabyumvishe ngo hari igihe cyageze aza kubura. Hari nacyo kintu nigeze kumva kuri GB Rwanda, reka mukotinge, aho yavugaga yuko umugabo yagendaga akagaruka akagenda akagaruka, simbizi ibyo namakuru mfite. Tukibaze se nimba ufite ikibazo nukugenda ugaruka cyangwa se ahubwo ufatirana icyo gihe. No hariho ikibazo nabwiye twese tutari twamenye, kuko barakundanye, urumva barabanye bakorana mariage babana baranabyaye, kuko niyo bavuga numva bavuga ko abana babo ari bakuru. Hanyuma nyuma yo gukundana bakora mariage badakundanye, bayikoze bakundanye. Ariko noneho nkuko nakubwiye ubuzima bw'abantu bugenda buhindagurika uko bwije nuko bukeye. Nyuma byarahindutse ari umugabo niba yarageze igihe agenda ntataye, afite impamvu atatahaga, iyo mpamvu ntayo tuzi. Bishoboka ko umugabo yari yananiranye cyangwa umugore yari yakoze ibindi bintu bitari byiza. Urumva nakubwiye ngo umugabo yarashatse yaranabyaye. Ubwo se none naba ngiye gukora iki? Naba nsenya undi muryango, kandi wanjye ko warasenyutse ntabwo ari ngombwa ngo n'uwundi ubigenderemo. Oya ntabwo byashoboka. Urumva? Oya ahubwo agize impuhwe z'undi muryango mu gihe yari utazigera. Rero ariho rero abantu batandukanira. Claire ati nabonye benshi barabibase ariko njyewe ntabwo ndi bukore nkabo, ndakora nkanjye, ndavuga nkanjye, ndetse ni na byiza cyane gutanga ibitekerezo biri positive buri gihe atari negativity turimo, si byose muri sense negative afite ukabyumva. Reka mbabwire, nubwo ubona kenshi cyane abantu duterana amabuye hano kuri social media, ariko witekerejeho neza nta muntu watera ibuye. Uzi impamvu? Buriya umuntu aba yatsinzwe muri divorce, ariko naye hari ahandi watsinzwe, kuko ari ijambo ry'Imana ryo ritubwira umugore bafashe yasambanye, hanyuma ngo hari itegeko Mose yashyizeho, iri tegeko ryavuga ko umuntu wasambanye bamwicisha amabuye. Ariko uyu mugore aza gufatwa bamushyira Yesu, baramaza ngo Yesu tubigenze gute? Yesu arababwira ati, yahise yunama arabareba, yabareberaga mu buryo bw'umwuka, ngo akajyandika hasi, yakwandika uwusomye akagenda. Byaje kurangira gute? Tudatinze byarangiye Yesu asanga ahagaranye na mugore wasambanye, abandi bose bagiye. Bivuga ngo yarandikaga, hakaba hari usanze ari umunyamagambo, hari usanze yaragiye no gusenya ntibyasenyuka, hari uwasanze ari umujura, hari uwasanze ari umupfumu, hari uwasanze mbese akora ibintu bitandukanye. Ana ikuduhera umugisha kandi ikomeze iguhe ijambo ryiza ryo gusangiza sosiyete, ikubere no mu byawe bikore neza. Murakoze.